mbere yaho gato muri filime za Kabaka. Ya mugabo turaziranye. Ibyo byose ndabizi, amabanga yose yarayambiye. Niyo mpamvu tugomba kurangiza iri affaire vuba vuba. Tugahunga. Kuko aramutsafashe yampitana. Buri uri yasumu. Nkureme bibazo turimo we ntacyo bikubwira uri rugubunga gusa. Basi ni mumbabare nago nzongera. Safari, umwe mufungo mese nabo byashobora. Hindi habaye iki? Ni wa mugabo nanjo sinzi ni mwayeho. Nje kumva no kufungo zimo kuvuza indungu mu rafu yarapfu. Yero shakira makuru kandi ari amayo. Niba yashatse kwiyahura niba ari abantu bashatse kumuhitana byose bumve bimenye. Makuru meza yikumaze kwica undi muntu ariko se aho waheriye wica abantu zagarukiza ryari wowe. Ko mamuna ariho zarangira nabi. Umva mbese ibyo atangiye. Nabi utangiye kumbwira icyo gukora. Hano hanze nige uyobora. Ushatse abaho nshatse ntabaho. I give life, I take it away. Do you understand me? Shune bitse second ko wishimye sana. Ntabwo ngo amaze gupfa. Ndashaka ko mpamakuru vuba byihuse. Kuko kambabwira ikintu kimwe ntabwo biza kuborohera. Mu gihe ntaramenya amakuru yose nifuza kumenya muri iriya nzu yanyu ntabwo biborohera. Kuko uri mwese. Kurangiraho aravuga kwitwa ko yishwe yaba ari kwa muganga byagenze bite n'umurambo bajyanye cyane ya ivyo niko bimeze uburozi twamuhaye ntibushobora gutuma abaho iyo butakwisha kuganya upfutinze kandi nabwo uhita utubwenge ntushobora no kuvuga ubu tuvugana bari muri koma nibyo ya ahubwo butinze kwira Mujye kwica umushetsi kazo mu police. Arabasigaye murenze, asigaye na Peter. Ariko nk'umuntu uri professional, wakagombye kujya kwa muganga ukarangiza uriya mugabo. Ukava yuri ishuwa yuko yamaze gushira mu mwuga. Bose seka kugira impungenge. Uburoze twamuhaye. Mbukoresheje inshuro nyinshi cyane. Nta na rimwe nigeze mbura umuntu burokoka. Niba ariko bimeze ni byiza. Ubwo nurangiza uzaza ejo. Fate kashe za wisigaye. Urabusigaje ya filime yanyu. Nanye nzahita njya hanze y'igihugu kandi sinzagaruka. Okay, nje ndi tayari. Aho gusuza bugiye hanze he. Zerekeze muri Zambia buriya naho magira business. Se yo muri Zambia naho gira business. Bose bityo zikuri ya Taiwan. Mva rero. Nanjye ngomba kunywa tukajyana. Akumuza nabikigira cyo usumusize wa musize hehe Ni muri tayari nta kibazo Usari amakuru ya deal zikomeye si nkizi ngizi nyango hano Boss nje nakoze deal zitebwo atari nkizi ngizi uje mpangira Wowe njyana umwe cyo kuri ntebwo Okay Ariko mane uziko bosi wacu byarangiye kabisa uziko narenze kare imikino uriya mugabo ni danje kabisa none se ganje ira misari makuduha urona niti bikore zatugwa mahoro koko gemba bajwe na handuru wacu nubwo nakundi byari kugenda umva wangu iyo byageze hariya umwana ufite nyina niwe witabgaho gusa imana imwakire mu bayo amenya inda natwe ejo twamusangayo gusa aka kazi kacu dukora ni danje kabisa gipeso nizere ko uri kwibuka iriya gahunda kujya kurangiza kare gakobwa
Cyane nabikubwiye no kutarimo gushaka kunyumva. Basi hangana tuzayikoresha. Kuko nago tubizwe baratubonye cyangwa bataratubonye. Gusa tugiye tukabona police twuzuye. Yaba ari amakosa yawe. Ndashyakigabo ngo ni murenzi. Ngiye kugikuraho cash nzazirya gahoro gahoro mpaka nkizimazeho. Yesi boss. None se boss ntabwo twarangizanyije se? None se ngusange ahandi nagusize? Hey, nizere ko harimo cash rero. Nabizi ko dukorera imbere kubijyanye na cash. Okay sawa, ndaje nta kibazo. Umva rero gipeso. Ngiye kubona nura mugabo ngo ni murenzi. Nizere ko ndasanga uri tayari kugira ngo turangize kariya gakobwa kigize inshinzi. Urumva? Njye nakubwiye ko itandi mwope. Sinabuye mbi gusobanura ngo ubyumve. Hari umbishi ndimo gukora kandi havara uko birangiye. Ariko sa mukobwa ntukajye kubona kumbaza ibintu byinshi. Kandi harimo n'ibitakureba. Basi ndakumva rwose. Kandi nacyo umpamagare ndakizi. Bya bintu nagiye kubireba nasanze bimeze neza ahubwo twitegure. Tubitange hakiri kare dore iminsi yagiye. Yes, of course. Njye ntugura imvesi vava. Kuko ndabizarana batinda kwishyura. Kandi njye nyine amafaranga. Sonde kuri banki n'amafaranga arageraho. Kuri simetike batwishyuye amafaranga bari badusigayemo ubu hariho miliyoni 49. Okay, good. Njye nagura cheque miliyoni 15. Nyanzanire hano. Bose, miliyoni 15? Ugiye kuzikoresha iki hano? Hari ibyo ushaka gukora. Kandi umenye ko na madamu n'umugore bari hanze. Nkeneye kohereza ku mafaranga. Eh, okay. Bazaza ryari? Nibashaka bazabigumina iyo ngiyo. Mbazi nyirandwi n'ibibazo ndimo hano hanze. Ese wagira ngo Simana yangirije? Iyo madamu aza kuba ari n'abana. Ntabwo baramenye ibyanjye byose. Sha, ibyo byo ni Imana yagukijije. Reka ngende nasanga rero banki zafunze. Ese bose wamenye ko wa mugabo Andrew yapfuye? Ngo iki? Kujya kigabo cyapfuye? Yapfuye aho yari afungiye bamuhaye uburozi. Nyamara nka data. Wowe bwe nicyo yabimenye ute? Aha, wowe fata ko yapfuye. Reka nigendere nasanga banki zafunze. Ako bronze gerageze nsobanurire neza. Ni gute ibintu byabaye ntimubimenye? Reka fandanye nanjye ndi kuriya nabibonye. Ntabwo nimvishaga ko bishobora kubera hariya. Gute si ntabwo mbyumva mukora iki hano? Ni iki mushinzwe? Ha? Fandi mpa kanya gatoya. Bizajya kugira ejo namaze kumenya impamvu yabyo n'icyabiteye. Kandi ndabikwijeje. Trust me. Bronze. Yes, sir. Genda ejo nyine report yuzuye neza kuri dosiye. Ntabwo ndi kumva ibintu biri kubera hano na gato. Ejo report yuzuye neza. Sawa. Sawa. Umvara kubwira uwo mugabo we. Mbere yo kumubwira icyo nguhamagariye. Ndashaka ubanze umbwire niba bose wanyu yarapfuye. Iyo ni inkuru y'imisaza imaze bose. Yishwe n'iki se? Sinabimenya.
gusa ubu ntakibarizwa kuri no serurema iyo singuru nziza kuri wowe se mfasha inkuru nziza se gute kandi nge nabonye miliyoni zanjye 300 mwanya ibyo mva mbose ndagaswe warambonye mu bakwibye se nari imparisi ntabwo nakubonye arako rero rasigaye hanze uko amafaranga ni dabuze mundi yabuze urundu peye mba bose bapangiye dire sinari impari nabo wakagombye gukurikirana nabo barapfuye bande se baba kobwa se yes mbere yuko bose afungwa yararangije kubapangira maze natwe twagize imana ubu tuba twarangije gupfa ubu koko wakobwa warapfuye cyane cyane kirango ni Brenda we narakirebaga nkumva nta cyongo bise nubwo se cyari cyane ibye ariko numvaga neza neza cyo nari nguhamagara ntabwo ari ikintu gikomeye cyane cyo nguhora bizi kumaje kugira akantu guhagije ariko rero hari indi banga nari mfite utaruzi bara nubwo mfite umugore wanjye ndashaka guha akazi rero kubera ko mbona uri professional bose none ko ntize akaba nta mashuri ngira ubuzima bwanjye bwose nabayeho ndi umujura none nagira ngo ngufashe iki ibyo nta kibazo ndabizi kuri umujura niyo mpamvu nanjye ngira ngo uzajye unshungira umutekano unahangurikire n'abakuru hano hanze mu mujyi wa Kigali kandi ukanashakira n'ibyo byana by'ibikorwa byiza ariko bitari abajura urabyumva ndabyumva bose ndumva ibyo nta kibazo kirimo kabisa ngira ngo urabizi ko abantu bazi kumugira agafaranga tumaje kugira agafaranga tugomba gushaka abantu b'abajura nkamwe ukadushungira umutekano kuko ngo ufite nta muntu wanyuma kuri mwe mwakabaye kuba mwanyuma ngira ngo urumva ko nkufite nta mbirangije nta kibazo ndi tayari gukora akazi kose uzamu good ahubwo rekomeza uryoherwe ntabwo kunywa rwose ubisigaye ni ugutekereza kandi byose ni mu mutwe ubwo rero gutegereje wa mukobwa wanjye azanira agafaranga ngo hema cyo gufata ku kantu nawe kandi ukomeze unashakire n'umwana mwiza wo kureba ukuntu nakwigenza urabona cyake iyo kiba kishize ni kirekire sibyo good Allô? Oui, Afande. Ngo? Diabaye ryari se kandi? Nta kibazo Afande. Nese gahunda yo kubonana nawe iracyakomeje. Nta kibazo. Ariko ubwo nzaza ejo okay
Nese kuri kurira byagenze gute se kandi? Nuko ntacyo bikivuze kuri njye birambabaje. Ibiki se kandi shu? Andrew yapfuye apfuye kuri polisi baramufungiye. What? Yishwe n'iki se? Abyutse. Yafande umpamagara bimbwira. Birumvikana nta kuntu bitakubabaza. Erega waramukunze disi. Usihangane nta kundi. Chrissy bamwe ibintu bitunguranye gusa. Ubu nafataga nk'inshuti yanjye. Ubu tuzabana mu bintu mu byiza. Mu kanya gato babaye umujura ngo ni umwicanyi. None yitabye Imana. Mana we. Ni wowe udushoboza muri byose. Shyize ibiganza byanjye mu maboko yawe. Bitese. Bite bronze. Sawa. Sasa rero ibintu byakomeye. Turebye nawe bashobora kudufata. Bande se. Njyewe nawe. Hari abandi mvuga se batari twebwe. Rikutse. Uu. Nabo ntabwo nabo uri umupolisi munyabwoba nkawe. Ubundi bakuze muri CID gute? Umuntu agira ubwoba umusumba. Sinzi uko nabigusobanura ngo ubashe kubyumva. Ariko ibintu birakomeye kandi cyane. Umvura nkubwira wa mugabo we. Waje muri iyi deal uzi neza ko izakunda. Igomba gukorwa ntacyo duhinduyeho. Uranyumva? Icyo si cyo kibazo. Njye nkeneye umwanya uhagije. Kugira ngo mbone uko mpanga n'ibindi bigende neza uko mbishaka. Ibyo wakora byose. Afanda agomba kurara apfuye. Kandi ugomba kubikora uko twabiteguye. Uranyumva? Kwanza gira sinshaka gutinana nawe. Va bronze. Ndakwizeye. Kandi sikuri ubikore neza. Halo, Sheri. Halo. Bite bya wariko? Ni sawa. Sha kuna kubuze wese uyu munsi kwaza kubonana. Genda hari ariko nuko ari we wabuze. Okay, reka tuze kubonana uyu munsi nimugoroba. Genda hari ubwo uraza kumbwira. Sawa, sawa, Sheri. Ubwo turahurira ahandi tujya duhurira ahandi hacu mwibanga. Sawa, sawa. Alo? Sanga wamenye. Oya? Ni Simbi, murumuna wa Keza, Peter's sister. Yo, Isimbi, bite se? Sha uranunguye pe. Amakuru se y'iminsi myinshi cyane. Cyane sawa ndaho nyine nasize. Ese z'akazi. Wavuye ku ishuri se ryari? Ya naraye nje, ariko irungu ni ryinshi cyane. Yo, birumvikana nyine kubera Keza adahari. Ako nzagusura. Peter se bitarihe, ko namuheruka. Pitaraho sinza hagiye ariko mukanya arari hano ameze neza nta kibazo ariko se bimwe bya Linda yarabuze neza burundu sha isembe kuva wagenda nyene twahoye nibibazo byinshi nako nzagusura mbikubwire se wereka nkureke ubwo ndagutegereje okay shushu tsawa
Muga, urabona se hari impinduka ari cyo biri butange? Ntabwo nahita nemeza yuko aka kanya hari icyo byatanga, gusa njye ndumva mfite icyizere ko ashobora gukira. Gusa birasaba ko aruhuka byibuze amasaha 48. Kuko uburozi yariye byari bwamugeze ku bwonko. Birasaba rero ko ubwonko buruhuka bihagije. Ese mwasanze yaranyweye uburozi bwoko ki? Uburozi yanyweye ni uburozi bukomeye cyane. Sinzi ukuntu nabigusobanurira. Gusa ntabwo bipfa kuboneka ko bukoreshwa n'abicanyi kabuhariwe. Ari professional. Okay.